Tebuza katwala mwetebula mutwala do tebuza nyo kanje mutwala mutyamanu tege chotegera we chotegera mutibabula kaine rugaba oro mumamyi mari kaine rugaba omu 7 umujene wambuye wambuye kuko kwambura amafaranga akamwenzoga ntiyishyura kubera iki se wamugurira kuko yambuye utubari two twaduhombeje two twa amafaranga menshi iyo tubonye umujene ubambuye twago kubambuye make ko nayacu arimo none se baguha amafaranga baguha inzoga nawe ugasabwa amafaranga ariko bro abajene izi nzoga bazirangura ngahe mwana abajene inzoga bazirangura 300 500 urukumva we kuki utajya akayigurisha cya 5 mwana we kuki utajya kuzirangura bra nibwo n'ubusambo bra n'ubusambo butabaho aha none se bara amafaranga yayiranguye ubare umukozi wayikwakiriye akayikuzanira yamuretse nganje kuyifatira ubare transport yayizanye njye kuyifatira bankurero senkisa hari bro waranguye 500 umva ubwo busambo bro waranguye 500 ni gutuyigurisha cya 5 mwana ngo mamureba ama televiziyo ngo totashimo ngo mayekara je nayo ndareba mumfashe umuntu waye mu kabari akabwira ibyo konsoma akabati giyewe intebe zanyu ntabwo ndibuzi konsoma ngiye ndibuhagara wenda mungire mu charging ikaro mpagazeho ryonyine kandi ni rimwe ndibuhagarareho gusa ariko mumvanireho make ntibakemera jewe uratubeje jewe ngo migeregere wati ajye byoreka ibyo bintu sha hako ibyo bintu byihorera tala bato bazokutala urwo nuruhero ndenga kayo urwo nuruhero rimembera bikono mabere abikoze ngatayo ugiye mwiringara ntaringaro ayo namashi wibecha ntaringaro je kumba niko gwira ibintu nsanzwe mbamo Asante sana reka tubusuze kandi tubifurize kumererwa neza aho muherereye hariho hose niba uri mu Rwanda cyangwa kaburi hanze y'u Rwanda ariko by'umwihariko gakunda Wisdom TV Rwanda turagusohoje turi kumwe n'igisamagwe tonalite ariko mujye muhindura ubundi u Rwanda ntirugira umupaka u Rwanda ubundi rugira imipaka ibiri aho igihugu giterwa inkingi n'inkenye naho giterwa giterwa inkingi n'inkeke bivuze ikirero bivuze ngo aho giterwa inkingi n'inkenye ni kuri ureba hari ahantu hakara hakurya wahareba ukabona ntago uri kubona neza hasa nkakora ku ijuru kandi iyo hageze nabwo n'ubundi ubona n'ahandi nkaho aho niho giterwa inkingi n'inkenye n'imikenke ubundi akikinyarwanda cyawe akaba naho giterwa inkingi n'inkeke bo bivuze ngo hari nk'ahantu wenda tutabanye nabo neza aho naho ni ku mupaka bivuze ngo u Rwanda rushobora gukomeza rukagera no muri Amerika kandi nabo baba batumva badukurikira abari kutubona rero ubwo ni mu Rwanda rwa hano u Rwanda rwiyo u Rwanda rwa hehe rwino n'u Rwanda rwiyo niyo mpamvu u Rwanda rugira umupaka ahantu hose ni mu Rwanda niyo mpamvu tuvuga ngo niba uri mu Rwanda cyangwa ukaba uri hanze y'u Rwanda oya uba uri mu Rwanda n'ubundi wenda utari mu Rwanda rwino uri mu rwiyo ariko ushobora kuba uri hanze y'u Rwanda ariko utari umunyarwanda ninde se uri umunyarwanda utari umunyarwanda none se umuntu uri muri Amerika afite ubwene gihugu bwa Amerika nabara amafusa akora abasinga erego u Rwanda ruvino utate gufatara amafoso mu isuka rwanyonga bara bose ufasha baba Philippe Nyusi aba ba Donald Trump nabanyiginya bigije bashare ko jabyo byihorera Rwanda nta muri utari umunyarwanda uyu munsi ndakureka ikiganiro kiyoboye ntago bikunda turaganira bisanzwe ahubwo ikintu naza gukora naza kugabanyamo ubwenge ariko kugabanya ubwenge kuri wisdom tubugire vague rero ubushize wabwiye Nesa yuko waje kuri Wisdom ariko bigaragara nkaho bidafite ubwenge Nesa twaraganire ngezemo hagati numva afite kuri wa mukobwa agize uvuga iboro y'ibishego nigeze numva Samuel mtambuga ni vumbi umva harimo ibintu by'imikoni hageze umukobwa nk'umukobwa naba nkunda gati ese tona urakundana bo okabyara wese mu kwezi kwa kabiri hari ikintu indabyo zari zivuze kuri wowe ukwezi kwezi kandi kwa kabiri tariki 14 hari ikintu 14 se naguze umujene bigezeho mubaza ngo kwita 14 ngo nibiki twizihiza ngo turizi ibiki ngo twasinze tuba twisindiye turizihiza ibiki yo kwizihiza ngo twinywere imiswara abandi imiswara abandi ngo turizihiza ibiki twasinze none se wowe iyo tariki hari ikintu igivuga ku buzima bwawe akoze kwiza ry'Imana mu ijuru pe ndi no mu bantu bashobora kumva n'indirimbo z'urukundo hakanzamo abantu bake nabwo mbyibutse
nabwo byibutse ninde muntu ujya wibuka cyane cyane kuri iyo tariki tariki 12 ze 14 zo nta kintu urabaza ko ntari nazizwa 14 izo zo nta ibyo shaka jewe ntukanjane mu bintu cyo cyane cyato nari tuko waje i Kigali niko uzasubirayo n'ubundi nyine kudahinduka mwese wumva ngazasubiraho gute waje i Kigali uri singo ugiye kuzasubirayo uri singo cyane abana b'i Kigali baragora mwa Abanyarwanda mwe cyangwa abana b'i Kigali umuntu utereta umukobwa w'i Kigali mukuriye sari akamushobora yaniyahura yiyahuzwa n'iki uretse ko azanapfa ni mu minsi mike ntago afite nk'amezi 2 yo kubaho umuntu utereta umukobwa w'i Kigali nabwo ikibazo cy'abakobwa b'i Kigali ntago umenye niba b'i Kigali wewe dufite ibyana by'Imusanze byaje nahanga n'ibicyangugu bigeze nahanga aho ngo ni iby'i Kigali wowe nta mwana w'i Kigali ubundi ubuze umuvure uri umukobwa ngo uri umunyakigali uzi umuvure ibyo bintu bibaho uriya mwana se kabizi kandi ari uw'i Kigali ubwo aratubeshya kabisa uriya mwana umurebye se ubona ari mu wahe aratubeshya wabo barengaga aravangiye je pense que azari gutereka amaso uriya mwana afite inzobe tonari ni iki kintu uzi ku bahungu b'inzobe abahungu b'inzobe rero baba bambwiye byumva n'abakobwa cyane ngo abahungu b'inzobe ngo mu rukundo ngo barababazanya kandi inzu umuhungu wanjye w'inzobe bababaje no wenda gupfa aganije ngo wabereye iki inzobe ukabyara yo wibera urukara nk'abandi bamubabaza ko yakari inzobe cyangwa bamubabaza ngo abahungu b'inzobe mu karakteri zabo ariko ari stereotype cyangwa ibintu bivugwa gutyo n'abantu benshi ngo abahungu b'inzobe ngo ntago gukundana nawe ngo bishobora gukunda ngo agukunda uri umwe agukunda muri benshi agukunda muri benshi n'akagahungu kari kuri kamera ariko icyiza cy'abantu bajenerega b'inzobe ahubwo bashobora kuba babigaragaza ashobora kugutendeka ukabimenya ariko uzi umuhungu uruka umuntu ufite isura ihishe ahinduka umwijima umuntu ufite isura ihishe isara kwihisha ahinduka umwijima urani bo baba ngo abahungu b'urukara ngo nibo bari seriye abyihorera ase wigize ubaho seriye mu rukundo nibwo nari mpfuye ni nawo munsi wa nyuma mperuka gukunda naho nibwo wari upfuye nibwo mperuka gukunda naho n'umuntu gukundana no gupfa cyangwa umeze nka biba biri mu nzira kuko urumva ntabwo wapfa utarwaye kandi gukundana bitera umutima ngo umuhungu w'inzobe ngo arangize imyaka atambutse igisiga kiramvanga komeza umbwire mwana wanjye yene umurura ikintu cyose kiranyitara butinda ariko ndabona ari igisiga muntu ariko si igisiga muntu buriya yarumva tuba turi ahantu ariko Kigali aho nabonye abantu bose basa nuko menya ruko nari hingere ntangaha hari ubwiza ndi kugenda mbura nta hantu najyaga nkunda kuba ndi reba hari mu mujyi hariya hari akayira k'abanyamaguru karimo amatafari y'impunyu amatafari ahiye si ukazi ariko nawe ugiye kumbwira amagambo akomeye hano hafi yo Kwandamage impunyu ni ibiki ndabona hafi no Kwandamage uva kwa gana kajya kwa Kwandamage uzamuka muri gare yo mu mujyi ukomeza ruguru sinzi y'ubugi hari ahantu niho najyaga nkunda muri gare imbere ya Tedemiri ukomeza uzamuka hejuru hari ahantu habaga hari abana b'abakobwa najyaga mbona ari beza niho nkamureba nkavuga ngende muhereze ihene yanjye ibyara babiri ariko basigaye narababuze atonari ubu ngubu amafaranga ufite n'ubu uracyavuga ihene none se ntabwo yagura ihene ubwo uravuze ngo mu nkwano zawe bitegemo ihene oya ihene niyo kuza niyo guha harimo ihene niyo kuzajya baje ariko ihene ubundi gereka ngwiza ukuri kwizina ry'Imana n'umukobwa nzakwa agomba n'ubundi kumenya ko ari amafaranga nzarenzaho ya se cyangwa basaza be kugira ngo atagira ikintu na kimwe ambwira mu rugo ngo umujura ngo araje ngo arihamagara bene wanyu nararengejeho ngo sheri ngo ntabwo uri kumva abantu nanjye nabumvisha nanjye nayarengejeho kuva kare nabumvisha ngo mbonye ngo ikintu mu nzu nanjye nakibonye rega buriye ibintu byo kwigira umugabo byakwica ngo umujura araje ngo bebe ngo sohoka wowe wagiye none se tore ubu ngubu umugore ushobora kuba uryamanye n'umugore umugore hanze akabyuka akajya kureba igikomye hanze wowe uryamye none se ko mba ndyamye mba ndeba ibikoma ashaka jya kureba ibyo bintu bikomye wese yagiyeyo cyagahamagara abanyero nako ubwo rero uzaryama inyuma dutanga umutekano ubwo uzaryama inyuma umugore aryama imbere n'ubundi ariko sinjya ndyama n'ibintu by'imbere niyo ndi jyenyine njya hirya ari hejuru no hasi uryama hehe
munsi y'igiti kipera ariko ibintu byarahindutse biterwa naho unaniriwe iyo unaniriwe hejuru ujya munsi wananirirwa yuko ajya hejuru ujya unanirwa se haza n'ibyo kwitambika ibintu nk'icyatanu uranitambika ntabwo ujya wicurika se ndanitandiye hari umujene wanjye ajya ambwira ngo yagiye kuvutura ngo ashyiramo masike ngo nibuninja ngo ku buryo ahita burira mu myotsi hanyuma wowe ugiye ugenda umeze ute mwagiye ndi imanzi uri imanzi uzi ko ndi mu bajene bake mu isi nk'umukobwa ashobora kubeshyira inda urubanza rwagisinge kuruburana rukaburanwa n'abantu banzi baturanye mama imanzi ibyo uri imanzi wanjye uri imanzi ndabizi hari itorero mama wanjye akajya kumburanira hari itorero ryitwa imanzi wajya gubamo uracyaribamo asubira itorero ryitwa imanzi ry'ubu ryaba ari ryo kugira ntabwo cyari kungana kabagize ukuri ese urashatse single okay ako buri ushatse wampereza umuntu njye ariko nanamukurangira reka ukuri kw'Imana ngaho se ariko wamumake nyine ntabwo nabira buriya ariko mubwira ukuri ntugire ukundi pass ibintu bya pass uko pass none pass wahawe n'umuntu mukuru yirakatsindwa na Nyagasani ngo nk'umugabo ngo wishuti yango gwahe pass abafite akana yarongoye yasezeranyije umugabo kuko warabiza arashatse nyine uyajya umasha ngo nzaguha akagabo rwose kazima rwose ugasanga mu bukwe yagutwerereye ngo miliyoni ngo 2 ubwo muntu ubundi mu bukwe yagutwerera nka miliyoni nka 2 urumva wewe ese utonare uramutse usanze umuntu mugiye kurushingana hari nk'umusore wamutwerereye miliyoni nka 2 n'igice cyangwa akamuha imodoka mu bukwe bwawe nawe wabyakira gute ari umusore yayo nta kibazo rega ibintu byose kibi no kubimenya nasa abagore banyu bose nibo baca inyuma ariko ikibi no kubimenya buri kintu utamenye ikintu utamenye ntacyo kiba gitwaye yego ariko gutwiririza no boro zagura icyo sa problème no kuvuga ngo uramutse kandi ra ikibazo nagira nuko wenda ntazi igihe bizabera kuko niyo mpanuka izabaho ubundi kugira ngo ndongore nzaba narozwe cyangwa bandongoye uri umwe muri ba basore b'i Kigali bavuga ngo ntago azashaka zarongora ntorese bitwaye niba data yarashatse mama murusha umutungo kuki nanjye numva nzashaka umuntu ariko murusha umutungo nawe yawundusha no guhindura yandongora ntabwo nduhije uri kose niba mujene ushobora kuba warongora ukajya ubaza ngo uri he ubundi umuntu umugabo mundusha amafaranga ni ugomba kubaza ngo ndi he umukobwa akakubaza ngo uri he uwo nguwo nyine uwo mukobwa undusha amafaranga ni ugomba kumbaza ngo uri he watashye kare ako tonare wajureka none se ubu nguwo umugore ni ukubaza ngo uri he cyangwa ni we wamubaza ayandusha se andusha uburyo erega kukurusha amafaranga ariko ntago bivuze ko kuba umuyobozi w'urugo ariko ubaye umuyobozi gute nta kintu urusha abandi ari umujene ari akajene kanjye kafuhiye umuntu bakundanaga yabaga hanze umukobwa ahita akatinga ngo barakundanaga inaha ngaha umukobwa amugendera miliyoni gutyo ku kwezi yari afite imodoka ya hano i Kigali yamuhaye yabaga inaha ngaha amukodeshereza n'inzu ya Sisa bakundana nk'umwaka umukobwa barabyabyara umwana w'umuzungu inega ngo irafuha bafuha gute ntacyo uzana ku isahani ngo pre ngo njyewe ngo ntago mbishaka ntago bishaka bahise bakatinga inega ijya kuba inyamata mu nzu ya 50 ihita niyahura kwiyahura mbe kwiyahura bwiyahura ibyo byo gupfa ariko satonari ibyo bintu wabikora wakwiyambura ubuzima kubw'umuntu nose ngiye ko nabandi umuntu bose ubundi iyo yambuye ubuzima kubera wowe se kubera umuntu abaze mwana wagaje kuri kamera mwana wagaje kuri kamera ahantu yagiye shandagasko kandi cyonyora abahungu b'inzobe buriya nta nubwo atindayo wimurenganya mwihorera yego naga ari butindeye arahita agaruka ese yatinda yakora iki urumva umuhungu w'inzobe ari kumwe n'umukobwa w'inzobe urumva yatindayo ariko n'abajene b'inzobe noneho bura bafite ibibazo aramutse agize nk'ikibazo cyo kubura amafaranga bihita bigaragara ubushatse kuba ko kano gasore kayafite urumva we afite ukuntu uruhu kimeze neza ariko nakomeza ibintu byo gukundana leta apfa tsanara andi makuru ariko utaranyakira nturansuhuza andi makuru barayaye ko hari abarayangaye
hari naya Iran na Israel na he Iran man Iran noneho hari bombe no baguzi Kongo baguze Kongo za occasion man zakoze bro man ijya ngohereza amakuru ya politiki baguze bombe man hari bombe man zanuze za occasion baguze man aboro bita Kilimanyoka niho munya Iran yagiye kuzitora man Kilimanyoka none zira ntambara zayo betro rizo zajyaga zinsetsa ariko no mumenya zikirimo akova mujene muricaranye hanga ngo azagenga ibintu ngo bageze ngo Uvira Uvira ngo basubiye izo story uzibaza yakamwana ni ubuzizi buranga ubu ngo bageze ku ipeti rya major ariko bagenda yazamura uruko M23 ifasha ahantu uko M23 ya avance zijya imbere ahita azamura ipeti abari mu rugamba abari kuri lieutenant colonel yakari ko ari muzima cyane yakari muzima cyane burambere najyaga mbibwira abajene ko yakafite byibuze nk'amezi 6 yo kuba YouTube yarayigaruriye yayifashe gutya yakani brand bakagira ngo ni imikino ni brand itagiranye none undi muntu nabo bura nkubwiye nawe YouTube uraba ifite mu mezi nka 3 uyu Kamananga Kamananga somuzi uyu ngo wagize ngo toni ngo y'amafaranga we ntabwo ajya yabara ngo ni toni ni toni y'amafaranga afite ngo ku mafaranga nawe ni imisi mikeya YouTube araba yayifashe kuko YouTube ikiza gihe hari ubungubu ubundi YouTube niho ubonera reality y'abantu bose bahari twebwe dusanga baserukiye abandi bose basigaye ibitekerezo tudukirangane byo biri inyuma y'abandi yes reka twakire Tonate man yani mazi iminsi nkwirukaho muhamagara abantu bagushaka cyane hano kuri Wisdom ariko bro ariko man kunyirukaho ntago ari ibintu byadanje kuko nawe urakunditse umuntu yiruka kuki urakunditse byadanje uteye n'irari ngeze baranzi ikiza nuko batandeba hago izina ry'Imana aje kureba uri inzobe njewe iyo mu ijuru bro kereka reba atari wowe uri kwifoto naje kureba uri inzobe nose ngenge ngeze hanga bambona uko ugenda ujya muri etage hejuru ugenda ukitagurika yo myunza n'ugukitagurika ugenda ukitagurika you watch taring ni bago chitaring ago chita magika kumvisha ibintu ntimwabishwanira none se turakundana natuza kuvomera se urumva ari gihe umujene avuga ngo kanaka ngo ngiye kuvuga ibintu ariko nitubipfe ntimubipfe ubundi mwebwe mwabihuriragamo aze ngo urafotora ngenda fotora ufotorera he muri studio boro byanyu ngo harya ngo ni technology aho kanura kazi ndakazi byadanje turafotora twitwa Fred Images subona ku mupira hano nambaye ese kubera iki amabrand menshi bashyira hafi y'ibere ni ku mutima ibere ry'umusore risobanuye ni ku mutima umukobwa nigeze mbona yambaye n'umukobwa wabonye yambaye ku ibere ry'umusore umukobwa nigeze mbona yambaye nawe yakubwira ariko menya amabrand nkayo ngayo ku mabere bari yakoreye abakobwa kuko ariwe ushobora kwamamaza neza ubwo busanga impamvu ndayibonye kubera ubundi y'umukobwa ukimureba gutya ureba visage mu maso ugahita ukubita hano kunoze ku gituza ureba hano wahereye hejuru kajya gukoraho ngo reka ndebe ko handitse buriya amaso ubundi ukireba umuntu uhita ukubita hano gutya ku mabere ubundi ntuze iyo boro yambaye iyo kuyambara gutyo ku basore nta n'ikintu kirimo ariko kubera ubundi iyo buzo brand kuzuzikira ku bakobwa nibyo birenze kubera abajene benshi bakunze kwireba mu gituza bimeze bite ukirebaho rero azumugara umukobwa ririmo reba uriya nta kintu kiberamo habe namo shabye boro zikora ibyo bita kureba ibaye hari igituza cy'umukobwa urebamo ukabona urebye ibaye haje mu cyitutse ngura kareba ibaye ndaribuze nta kintu buriyo urebamo biragoye mu Burundi iyo ugeze ku mukobwa feelings zawe za mbere zibaye mugezeho ndi gushaka iki umureba nyine gutya visave gutya ndebana nawe ku izina rye nta kintu njya ngenderaho ariko abakobwa benshi maze gukunda nabo nakundanye nabo bakunze kuba bahuje utuntu ntazi nyine nanjye sintuzi ariko iyo mbarebye mbona hari utuntu tudusano bagiye bafitanye nk'uduki nyine nanjye ntabwo ntuzi nyine nawe twabaye inshoberamahanga
ariko njya mbona rutuntu ariko ni nako bimgenda buriya umukobwa wakunzeho bwa mbere wa kabiri nabandi bakurikiyeho iyo atari kwirukanka gutyo gusa iyo atari gahunda za vuto nyine ari umuntu wakunze buri abantu bose ukunda usanga bahuje ibintu byinshi hafi ya bose yeah kandi ushaka ko ukunda ibintu bya vuto shaje ibyo biboro n'ibindi bintu simbizi erega je ndi umuhungu witondane umuhungu witonda ukijya mu rusengero ndi umuhungu wa mama oyerega mu rusengero ntago bivuze ko witonda aka abantu bajya mu rusengero kweri bo nibo bantu bavutura koko urumva hari ikintu kibaho cyo kwikingira bura kujya mu rusengero mbere na mbere no kwikingira uba wahunze ibyaha uba ufashe urukingo oya urukingo kubijyanye no kugukeka urumva nk'uyu mukameramani wawe ukimubona yitambukiye mu muhanda uhita uvuga turamujene kubera ukura afite imbere ikaraze afite kubanywa inzoga urumva waraga n'ubundi ntagazinywa nyine ugahita wongera ukavuga ngo uramujene ngo arasambana ariko iyo wewe mujene uri kuri senti yibereye muri worship team tuvuga uti uyu muhungu ni mubaka kanya mbonye musaza wa Mariya namubonamo iki njyewe ni ibintu byinshi ariko uhita mbonamo ishusho y'umuyobozi ukomeye cyane uri mu bintu by'imiganda imiganda ni myinshi rega mwana niho gutanga umusada nyine mba ndi mu bintu no gufasha abandi ngo wo gufasha hari igihe ubona rwenda gusenyuka kandi ku bintu ukajya kurukomeza ushoboye ukajya guteramo injago ukajya kurukomeza ukajya gushyiramo igihato ukavuga uti reka biriya babyita kurukwikira ibyo udashoboye reka mbigukwikirire ugahita urukwikira kandi ntabwo uba urushenye noneho ikintu cyo gufuhirana n'abantu baba mu ngo bafuhira na for nothing ibintu ukora ufuhira ubikora gute ibintu ukora umuntu ubikora w'umufuhira ute so nk'abakobwa no cyane nk'abakobwa bo barasetse ukundana n'umukobwa akakubuza kujya mu bakobwa kandi nawe ari umukobwa iyo utabajyamo ari kumugeraho gute nese nuba warabonye amahitamo yawe si umukobwa ze nyine ariko baramaze guhitamo none se ko azi ko amahitamo ahinduka kuko nawe si wowe wa mbere mamukundanye kuko umuntu ajya mu murenge hari ikibazo tutakibaza tugiye gutereta nk'umukobwa ari ibibazo tutakirwa tumubaza ngo ufite ngo umuntu mukundana umukobwa wese w'umukade bibi w'imyaka 24 abo ni babibi imyaka 24 nibo babi mukade abakobwa nabo kubyibuze guhera ku myaka 21 kuzamuka inyuma usubira muri 18 hirya ariko guhera mu myaka 23 uzamuka hejuru ni ba mukade ako tone wari wasebaho je no bonitse ko ndi igisebo nubone ndurubwa n'iryari wasebye ariko isuko guseba yaje ukora ikintu ukabona nyine ukavuga utari kwa kakano nanjye kantayemo n'ingenzi umukobwa agira aransuzugura ubundi buriya iyo ushaka kuruzinga ibintu bibiri urukundo n'agaciro iyo ushaka kubiruzinga byombi uringinga waringinze iyo ushaka kubiruzinga agaciro urakabura n'urukundo ukarubura waringinze cyane umukobwa ati sindi tayari oya ngo faka urumva nibyo niko biba byaragenze niko kantu kari bizarre nigeze nkora ko kwinginga umuntu wamwinginga ngo umusabe ikitona urumva twashwanye bitunguranye mwarakundana gase bitunguranye deni nyine turashwana bitunguranye n'ubundi mubaza ntibyagenze gute tisi mwinginga cyane birangira uzi gusaba imbabazi we mu rukundo ndanarira nkikorera n'amaboko nkajya nkubwira nti wabikoreye iki wayidumida wakoze the bed wikorera n'amaboko ukajya ubaza umwana uti wowe kabyara we wamfashije
ndakwinginze cinkoni zambo umuntu arapfuye gira ikigongo yego ati n'abana b'abakobwa iyo atagushaka arakwanga ikibi cyawe ngo ukunda nk'umwana gukunda nk'umwana ugabashatse nyine ahita avuga ati gukunda nk'umwana nyine aba nyine yamaze kuguca cyane yaguca aba yamaze kuyaguca ubundi ku muntu mukundana iyo umuntu mukundana cyangwa umukunda amarira yiwe hari ukuntu wumva nyine nawe aguteye emotion kumva wamuhoza iki ariko umuntu udakunda amarira yiwe abajyana arariruka avuga uti kiranyica none kirimo kiririzariza tonari ntago wigeze utereta uri muri primaire muri primaire hari umukobwa twigeze dutereta turi babiri giyewe n'umuhungu witwa Prime dutereta umukobwa witwa Bonifrida menyara nashatse ndasuje umugabo we witwa Bonifrida none umujenerera nawe akajya nkorera ibintu bya AI akaza ambwira ngo yarose ngo uwo mukobwa ngo twashakaje ngo twaya turwana nawe ari kumbe ari we yarote nanjye none nkabyuka nanjye mubwira uburyo nanjye na rose none bashingira ngo bagahita babinguge rimwe kubera twebwe wacu inyamasheke suhuje meya inyamasheke twebwe usanga ikigo cyose gifite umurima twari twahinze ibigori bimaze kwera rero twahitaga tubirya no kubona ku ishuri tuba tukugiriye gutya rero turabirya tumaze kurya yaratwicaye imbere tumutera agatiritiri ku rukundo gitiritiri urakizi twakamutera agatiritiri ku rukundo arahindukira abona nitwe yarakijunguje arakibirindura akicara hejuru yakirekuranye umujinya ndavuga ngo umukobwa nta rukundo rurimo ubwo twa tumuteye akaboro kameze gutya ahindukiye abona nitwe yakidukubitanye umujinya wa danje uwo nguwo niwe undi muri primaire uwo nguwo niwe twigeze dukunda muri primaire undi yitwa Gandera Patricia hako nawe Patricia wo kwa Kadori amazina ya kinyarwanda meza yo hambere abantu banze niwe bari guseka benda gupfa kwa Kadori amazina ya kinyarwanda yo hambere umukobwa ariko ari umuhungu wa Muntwaye umuhungu wa Muntwaye yaravuye mu mujyi mu Bugarama we yarogaga we yaje agutwara umukunzi yaje atagira amaga agutwara umukunzi amaga urayazi ndayazi yaje we nta magagira birangira umwana mukunze kubera kandi we wari uyafite je nagomba kuvuga n'umwate ariko ubuza amaga gute nta mwate wari ufite nawe nigeze amaga kuyagenderwa ndi umwana wo kwa mwari mu gihe ndi umwana wo kwa mwari muri kwa dirigiteri ni impamvu yo kuzana amaga no kubera kwanga koga urantinyutse koga buri munsi nta gihe giciyeho haciye nko kwezi oya ariko nta myaka ibiri irimo imyaka ni nk'umwaka umwe n'igice ntangiye ibyo koga kabiri kuko nogaga none ejo nkataruka nta gihe umubyeyi yigize kugukubitira imbere y'abanyeshuri ku ishuri mama yarankubise kubera intuze ishati yari yanduye agukubitira hehe mu banyeshuri umutima wawe wa mbere n'ubundi bigeze bampa igiti nkubita umukobwa nawe wari wanyandikiye hari umukobwa ageze anyandikira none ashyiraho umutoma ngo urambura ngabo kugo duhoberane ngo duhuze imisambi yige ngo atagufite bakwifuza baba we nkibubona nayo sendira mpita ntujyana mu bare mu Rwanda urwandiko rujyana akosha wari ikigwari we ari ikigwari sha se yazongeye yitwaga Specious ntarashaka se nebe babarase barashatse bose uko gihe hano hose nigaga nize ndi mutoya cyane ahantu hose ubwo bakurambitse wumvaga iki oya barambitse umukobwa ari we bampaye ngo nimukubite ajya mukubita akambwira nti ntuzongere kunyandikira we tonarete kindi kintu nakoze muri primaire kirenze nabwo nafasha abantu bari gusambana nanubu kandi nongeye nkabafata nabivuga ubwo banyirinde kuko ukuntu byagenze na kuwa gatanu ubundi habaga hari amasuku mu rugo nako ku ishuri mbodeni iyo amasuku yageraga jewe nahitaga ko ngenda nkigera mu ishyamba rero usanga ihene yagiye musheru ahantu iziritse hari ahantu iri kugireba kurya ndavuga ngo zebemeze biterane rero yagiye kureba ndabyo mbona abantu bari muri yagapfe ndavuga nabonye mpita ko nzamuka hejuru ujya ahantu mbareba neza utabona umusheri ari mu bintu ntaza ari ibikibahagiye azamuka kujya utabona umukobwa ari munsi ndavuga ndabafasha umuhungu abarambonye akibona ambwa ati subira inyuma ariko ndanga nuri igiti njya hejuru ngiye nabafashe bakirangiza rero mu jene yahise kwaza kundeba we yacuruzaga n'amandazi icyo gihe ari umukire yari yagafashe abaraje arambwira ati nitwa Boris giye ubundi ati Boris rero
wadufasha ariko ibintu bibi banga ryanjye nawe ndajya nkuzanira amandazi ibyumweru 2 ashyira amafaranga 200 yahise yaha 200 ntuzabivuge natindijwe no kugera mu rugo ubu urabivuze nahise mbivuga baguhaye yamaye n'amafaranga uko umunwa wari urukundo iyo nkuru ntabwo nari kwiyicarana wumvaga iyo nkuru utaye yanamvanye mu rugo njya nk'abumbogo ahantu bita imutongo mvayo njya kureba umuhungu witwa Manuel ndabimubwira ntabwo hanigiye nafasha abantu bari gusambana mbese wari uzi ko ari ugusambana agusha abajyone bicomekanye ukavuga ko bari mu biki bacomekanye se n'imwe nubwo ndi umwana narabibonye nkajya mvuga n'abantu bari gusambana wewe gusambana wari warabikuye he ibyo bintu wabyuhariye sha mugabo we nyine ushobora kubona abantu bari mu gikorwa cyabo ese wahita umenya ko barimo gusambana ibyo bintu ariko umuntu abakuze uzi kubira bintu umuntu ababizi nko ku myaka ubundi nk'intahari ababizi uko bimeze bo bwaciye ku wa mbere buhari muri weekend ku wa gatanu bwaciye ku wa mbere nararimize ku wa mbere amandazi narariye ku wa mbere ariko ku wa kabiri ntiharenze uba wabivuze naricaye mwarimu ugiye nicaye mu ishuri mbashyize hejuru nari nzi n'icyongereza abandi please teacher yes I have something to tell you ati which one navuga nti it is a secret arakwegeye aranyegera nafasha abantu bari gusambana basambanira kamugeti basambanira ahantu ubwo ko nafasha abantu rero bari gusambana bo abaza ari bande ndabamubwira baba baramuhamagaye muri direction kwa directeur tuba tugiyeyo tugezeyo bati babikoraga gute mbita ko nanjye mwereka ukuntu babikoraga batisha barabibonye kabisa ati yarafashe gute ya umukobwa akabihakana nkavuga nti narababonye cyewe ubwo umuhungu yarebaga te nahumbaga ndi imbwa nye yaravuze ati ndi kumwe n'imbwa mu bantu cyakoze imbwa ziragwira ati ndi kumwe n'imbwa mu bantu ariko n'ubundi se nari nabicikaho n'ubu mbonye abantu bambwiye ko gusambanira hepfo nanatega nkajyayo reka ariko ibyo bintu urabikunda cyane nkunda abantu bari kubikora ukunda kubireba wowe yagiye mba nigendeye ushaka kwirebera gusa niyo mwaba mwagiye i Buganda umva turi kumwe wallahi musezero uyu muntu musezero no musajja ni kweli mutwagala mutema wallahi akoze ikigande wamanya Uganda Kiswahili sasa tuzungumze kabisa kidogo mwegere habari zako ndugu yangu sasa ni kweli wane Kisekedi na Mutamba kabisa sina sageti nini marofa mbabafu numuntu ubere aho ngaho ni Kiswahili kabisa usiseme Kinyarwanda kabisa sina kusema Kiswahili ni Kiswahili seloma kabisa sasa unataka kumixa ale ma staff ya pale Goma na wane kabisa makofi na yako wane makofi na yako kabisa bale badada bakupatia bigelegele wallahi tukumomboti uratubeshye ndakurahiye jewe uratubeshye ngo migeregere wati ajye byoreka ibyo bintu sha hako ibyo bintu byihorera tala bato bazokutala urwo n'uruhe ndenga kayo urwo n'uruhe ruri rimembera bikono mabere ya bikoze ngata yo ugiye mwiringara ntaringaro ayo namashi wibeshya ntaringaro je kumba niko gwira ibintu nsanzwe mbamo uri umwana w'inyamasheke hafi y'Urusizi epfiyo ngiyo oya nyamasheke mu murenge wa Kirimbi mu kagari ka Muhororo mudugudu wa Nyakabingo sha uyobowe n'umugabo utokabira Hezekiya ndagusuje mudugudu wacu komera ase ubusi no uyobozi umudugudu ujya mu nama y'umudugudu cyane no muri Kigali ni hano Kigali bura ntago nasiba mu nteko reka neko kwa kabiri mbanagize bese ubu utanga igitekerezo oya nta gitekerezo mba ntanga ariko biranyorohera unyurwa n'iby'abandi kumva ibibazo birimo wowe unyurwa n'iby'abandi ndanumva nishimye ndi kumwe n'abapepure twagiye kureba gitifu twumva uko bimeze no muyobozi w'umurenge yadusuye n'imodoka y'Irondo iri hafi mbavuga ni ndashyigikiwe nagaze Desi Irondo bije gutwarana oya ibihari kugira ngo gitifuza yaza nta modoka y'Irondo yare bodyguard nizo bodyguard wabiretse ibyo bintu kuvuga ngo nihagira umuntu witerera hejuru wizanishwe by'ibyago wanyweye bitangiye kugaruka ako ni ihe modoka utinya cyane mu gihugu hano mu Rwanda
ni hoho niyo nabonye niho yabonye ugonga abantu benshi nuruhe rwego utinya ngeze ntinya urwego nshaka iki nta narumwe no kwimana ntarwo ururira ngo urenge ntarwo pe erega zino nzego nose umuntu utinyira iki ubwo nk'ubu ntabwo wambwira ngo wenda hari nk'amakosa badusanzemo ngo baratugera kuko abajene benshi ubundi batinya inzego busanga ari amakosa menshi babishinze ati ishobora kugerayo bari kumushinza akantu gatoya wenda nko gusindira mu ruhame ntajyo bakampima urumogi bagahita bagupima urumogi kuko ubu buri mujene wese bagifata umujene niyo bagufata nta perime pfa ko uri umujene bahita bagupima urumogi bahita bajya kugupima urumogi rero bavuga ati bahise barupima bakarusangamo usanga ibintu bitaga bitoya bisibe byinshi birebire ariko ntari impamvu yo guhura nazo twahuye nkumva mperutse ku murenge kera cyane Donari hambira ahangaha mperutse kubona imwe mu ndirimbo zawe nibwo twakoze igisa nk'isuzuma bani wandetse warukimbwira tukareka kunesha umurongo ibintu by'umuhanzi wabivuyemo ya none se bo twavugiye anga aya magambo twatuyafite ubuhanzi wari urimo guhanga nabyo ubuhanzi sinzi ikintu abantu bita ubuhanzi ari iki uri ubuhanzi ni ikintu kiri vage aho kugenda uko ndi umuhanzi uri vage ntabwo nkora indirimbo gusa ndagutse cyane ni byinshi projet yawe ya film igeze ku musozo shene nyene bajya bambwira ngo ni yihe ngo ni guteri yitwa Tona Vibe niyo shene yanjye niyo nkoreraho turujuru ya niho abajene banjye tuba twikubitira aho ngaho tubahereza ukuri kuzuye kurenza uwo twatanze ahandi ari byo twibikira urumva nkaha ngaha ndaza nkaguhereza ibintu bibiri aho ngaho bya fake nanjye ntafite ikintu namaza ugapfumaguza mu bintu nkabihereza abantu nabo bakumva nta kintu bari kumvamo uravuze ngo igihe twahereye nta kintu abantu barimo kumva shanga bambwira ikintu twavuze ndaguhijana agiye igiceri se cyangwa ihumbi igiceri mwana rero biba biha projet za filime zigeze hareba inzega zirenda gushyika urakubitwa se nebende inkoni karizo zituma ureba hareba inzega ubundi ese inzega harya nahagana inzega ngira ngo ni nk'ahantu haba ngira ngo umuruho uba wakurenze ariko harahari buriya mu Rwanda nta jambo na rimwe buriya ryaba ijambo ryaba icyatsi buri jambo ryose riba mu Rwanda rifite inkomoko ngo watangire mu makorari twebwe twatangiye ibihembo bya mbere twabonye ni amakayi n'ibyayi rero mumbwira ngo mufite ngo umuntu watwaye ngo award ari award tugiye twatwara award ni ukuvuga ngo award zijya zitangwa mu Rwanda ntacyo zivuze kuri Tonality oya zifite iki nose ngiye bariyo bamaye urumva zifite icyo zivuze kuri ba nyirazo rero tuba twaragiye tubwibona ibyayi kuko twihazaga nk'imishinga tugatanga imivugo tugakinamo amateatire amafilime ase ubundi imivugo warayiretse hoya wabireka gute mwana ntabwo ari kubuhanzi rega ubuhanzi ni talent buriya talent ni nk'amenyo yawe ni nk'amaso yawe ni izuru ni umutwe ntabwo musigana ahantu hose wajya ubu iyo ugeze mu bukwe abageni bajya babasha kuba concentre niba waje kwivugira inka cyangwa biragoye nta bukwe ndajya bisoza dusoza bahise kubongera bakampamagara ubatesheje umurongo ubasha kwivugira inka bikarangira buriya na mbere yo kujya njye nkiyashika n'ubundi ngiye ngira style zanjye mfite zo mu bukwe nkiterekamo rubanda bahita kubumirwa ukiterekamo nkiterekamo iyo myenda ninjira mu bukwe rubanda bagagara kandi buriya ikintu ngiye mbashaka ubundi mu bukwe bw'abantu urumva ubukwe ni event ni event igomba kugira akantu k'agasouvenir byibuze ibasigira kabaye mu bukwe rero ngerageza ko mu bintu muzajya muganira mu bukwe bwanyu byabaye nzaba ndimo nawe utagomba kuburamo ugafata ibitekerezo by'abantu ku buryo mvuga amazina y'inka nshobora kugeramo hagati nkavuga nindo ntwari inzoga urumva ikintu mba nyikoza atari uko wenda bayitwaye cyangwa iki kugira ngo mu misango ku buryo banyura ubukwe reka baraje nk'umushumba giwe ubundi urambwe kwitwara neza gutegeye ko ndi umushumba ibyo ubukwe yenda bizi ko tuzanye umushumba atazi iby'ubukwe ntabyo ubukwe ntabwo butashye noneho baniyiziye mu nka zanjye kuba umuntu ntwarira inzoga se nkavuga nti byihorere ngarura inzoga yanjye byose bitwaye iki njye nakomeza urumva ariko shaka uburyo byibuze nyine hajyamo akantu k'agasouvenir byibuze musigarana mu bukwe turi bwa bukwe dore ko uribuka wamutahira wari uhari ari kuvuga amazina y'inka agahita arekarama inzoga batwaye
bivuze nk'ako kantu n'iryari wigize ku kwivugira inka nawe ukavuga uti aha hantu nyine ndahakoze kabisa. oya ni buri gihe nani buri gihe nta bukwe ndajyamo mu mazina y'inka ngo mbuvemo gutyo gusa. ujya ugira agashya se n'amafaranga bagize n'amafaranga inshuro nyinshi tuba twavuganye nabo birangira atari nayo bampaye bayarengeye cyangwa barongera akavuga ati umusa kiri ku bukwe bw'abatindi ariko ubukwe bw'abagabo ubukwe bw'abatindi bubaho nibwo bushobozi. oya ntabwo ari ubushobozi ubutindi reka ntabwo ari ku mufuka ubutindi iri ku mutima. reka nkubaze ubutindi iri ku mutima ntabwo ubutindi bwo ku mufuka. ku mufuka habaho ubukene. ariko ntabwo wemera yuko umuntu ashobora gutegura ubukwe bwa miliyoni 10 undi agategura ubwa miliyoni 2. erega uwo nguwo ntabwo ari ubutindi. rero tuvuge ubutindi buba ku muntu mwavuganye ibintu agacunga nuko burangira gusa agahita abura. ubwo ni ubutindi. ariko ubukene njye ntabwo ukenya nsubiza inyuma ubukwe bwose ayo ariyo yose upfa kuba dutomboye ukaba umudayimoni apfuye hari umuntu ushatse byibuze kuko buri umujene agiye iyo umujene ashatse ahubwo utera umudayimoni upfuye genda twe kugusitira niyo kuba umwe mu batuma udashaka genda urabuta uyu mudayimoni birukanye. buriya iyo umujama ashyingiwe tuba tubonye ahantu ho kurya henshi aho kuba wajya kuba byanze. uravuga ngo geto y'ibisigaye urumva oya niwe mu rugo ubwo buriya rega urugo inshuro nyinshi iyo utomboye ukagira umugore muzima buriya nubwo twivugisha ibintu bitabaho buriya urugo ni umugisha inshuro nyinshi. urugo ni umugisha iyo utomboye ukagira umwana muzima kuko abajene nzi usanga ahembwa 5 ku kwezi ariko wamusura mu rugo bro kibaza uriba ukabona ameze neza bari fresh kubera umugore wiwe kandi umugore wenda sometimes atanakora. yego nyine nanjye rero ndi igisazi kuri rwego rwa nyuma ku buryo nikundira umwana ashatse yagirirwa mu rugo nirukanka imihanda ngasanga yiyicariye ku buryo waza n'umugore udakora. ese ubundi umugore ukora erega ibyo bintu byamaze kurenga urukundo. urumva iyo utangiye kubaza umuntu ngo ukora iki biba byamaze kurenga urukundo. ariko gikunze kuba cyane cyane ku abakobwa nibo mbere yo gukundana n'umuntu babanza kumwiga akora ibiki ahembwa ngahe no ariko umujama we kura n'umukobwa mu nzira gutyo gusa bisanzwe first sight ukimubona ku kanya pya nese tonari kuri wowe uhita wumva umukunzi mu mahitamo yawe wabana amahitamo wakora wahitamo umukobwa udakora nabana n'uwo nakunze wakunze utitaye ngo urakora cyangwa ntakora ntabwo ibyo ubimenya nyuma wamaze kumukunda. iyo ushatse kubanza kumenya icyo akora mbere ntabwo ari bukunze washatse gushaka umurume yego ariko bundi se umuntu umubonye gutya wamenya se akora ikimuhuye. nese niwemeranya n'abavuga yuko kereka mwahuriye mu kazi nibwo wamenya icyo akora. niwemeranya n'abavuga yuko ugomba gushaka umuntu uzaza mu kuzuzanya. ese kuzuzanya ni ese umugore ibintu akora wabishobora akaba afite 50% nawe ufite 50. umugore ibintu akora wabishobora ibiyeze hari ibyo akora bro wari wirirwa mu rugo yego uzi ko umugizi wo mu rugo utagaragara. uriya umugore yaramutse yaririwe mu rugo ntabwo ari umuntu udafite icyo akora kuko yiriwe mu rugo aba yasimbuye ibintu byinshi. kereka wenda mwe mwajya mufatanya ariko nko kwirirwa mu rugo ari kumwe n'abana ariko muviye nzi nawe bameze neza kandi n'ingati ariko umugore yirirwa mu rugo ariko kwirirwa mu rugo ni ukubera iki nyine ni ukwita ku rugo. yego ikintu akora mu rugo ni ukurwitaho ni mu rugo yatetse birogeje gukoropa ibyo byose nyine byo mu rugo yarangira agahita yituriza kandi ntibimuza kuba umusirimu aba akimeze neza. kereka bano bagore dufite basigaye barasaza utamenya ibintu banyweye by'ibitabi by'ubugande ni ukubwira ngo cyangwa ntabwo yanzanye nk'umukozi ariko uzi umugabo wese buriya nubwo nta biryo ndarya ngo numve biryoheye nk'ibya mama kandi nanjye nzi ko papa nta biryo byamuryohera nk'ibya mere. umugabo wese akunda ibyo byatetswe n'umugore we. uruza n'umunsi umugore aba yatetse umukozi atari we watetse nta mugabo wabura kurya. wese ntabwo watekera umugore ntamutekera ku nyama ku nyama inyama zo ntabwo madamu wanjye ntabwo namurushya rwose yirirwa ajya kwirushya ngo yigora shere wanjye nkunda koko akatemeye ibintu inyama wazimukatira nazimukatira pe ukanazimutekera ese da ikibazo ni ukwarura wenda icyo kintu cyasigaye ari ikibazo ikibazo cyasigaye ari ikibazo ariko ntabwo natuma madamu wanjye avunika rwose ajya mu bintu by'inyama rero inyama ziragora
inyama ziravunana kuzikata guteka ibyo bintu by'ibirungo wenda yankatira ibirungo ariko ibindi wabyikorera nabyikorera hasha zingahe umwana w'abandi bakwarura zingahe buriya wego twabyihora byo kwarura ni ibintu tuzaganira mu nama mu nteko y'abaturage yateranye kwa kabiri nibwo tuzabiganira naho biracyagoranye abonye undi musore uje ni umusore u Rwanda ruraryoshye ariko abajene b'Inyarugenge bose wagira ngo baravukana uriya nawe ngo ajya anyara ku kabari ariko wanahanyara sa problème wari wahanyara aho ku muntu ushaka n'umuntu umundi mujene wambuye ku kabari niwe muntu duhura nkahita mugurira inzoga umujene wambuye ko kwambura amafaranga akamwe inzoga ntiyishyure kubera iki se wamugurira kuko yambuye utubari two twaduhombeje two twaye amafaranga menshi iyo tubonye umujene ubambuye tuvuga ati kubambuye make ko nayacu arimo none se baguha amafaranga baguha inzoga nawe ugasabwa amafaranga ariko bro abajene izi nzoga bazirangura ngahe mwana abajene inzoga bazirangura 300 500 urumva akayigurisha cyatanu mwana we kuki utajya kuzirangura bra n'ubusambo bra n'ubusambo butabaho aha none se bara amafaranga yayiranguye ubare umukozi wayikwakiriye akayikuzanira yamuretse ngajya kuyifatira ubare transport yayizanye njya kuyifatira bankurero senkisa hari bro waranguye 500 umva ubwo busambo bro waranguye 500 ni gutuyigurisha cyatanu mwana ngo mamureba ama televiziyo ngo totakirimo ngo mayekara je nayo ndareba mumfashe umuntu waye mu kabari akabwira ibyo konsoma akabati giyewe intebe zanyu ntabwo ndibuzi konsoma ngiye ndi buhagara wenda mungire mu charging ikaro mpagazeho ryonyine kandi nirimwe ndi buhagarareho gusa ariko mumvanireho make ntibakemera guys mureke turimo turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu ni tonalite yeah gira ikintu ubwira abantu bakurikiye Wisdom habe na kimwe nta na kimwe ubu urumva nta kintu wabwira habe rega barushye nabo nibyo wababwiye ntiyari wowe byo navuze byose ubwo byarangiye ubwo nibisigaye bashaka ibyabo ubwo muratubwira iki abantu b'aba diaspora zo babukunda hari mu diaspora ejo wanyandikiye ego n'umukobwa namuhaye na nimero yawe ntago mbizi okay turamusuhuje makuru kise ari Kentucky Kentucky turabakunda yambwiye ngo mwebare munonga mwebare babwiremo n'ikiganiro mwebare munonga tebuza katwara mwetebula mutwala ruka tebuza nyo katebutwala mutwala mutyamanu chotegera we chotegera mutibabura kaine rugaba oro mumamyi mari kaine rugaba omu 7 guys ureka tubashimire cyane mwakoze kudukurikirana ni Wisdom TV Rwanda umunsi ku munsi turi hano kugira ngo tubahereze ibyishimo ni entertainment hakagira umuntu dukomeretsa sibyo niyo mpamvu icyo kiganiro kiba ibiganiro by'ubuzima just tuganira abatwumva tuganira bamere neza amakuru kuko amakuru ikintu cyo bibabwira nta makuru ashobiz abaho iyo ntayo pe nukubeshya ubwo ravuze ngo ibyo wavuze byose oya nyuma sigara amakuru nigeze ngo amakuru ashobiz gitwaganiriye kuko amakuru ashobiz usanga umuntu agiye kuvuga ngo gahunda ngo z'umuhanzi runaka agiye ngo ndabizi cyane niba naherukana amakuru yavana yewe ariko ngo none umeda agiye kugaruka muri Seki kundirimbo ya Eddy Kenzo ibyo bintu nta muntu indirimbo ubundi yemeye kuririmba ntagaragare muri video byo ni oya bayikoze kera atari mbere yuko afata umwanzo mbere yuko ashyingirwa iyo ndirimbo ko imaze igihe kinini maze imyaka 25 ijya kungana nka cameraman wawe no ariko cameraman wawe tayiramuhisha imyaka iramuhisha urumva iyo umubonye urumva yanakubwira ko asoje mu ndangaburezi ngo n'umwana ngo nize mu majyepfo kandi dore tugabo muto ni natwo tujya byinshi reba inda ya Tanere wakoze cyane rero nawe wakoze nimba wakoze niba wumva wakoze niba utakoze reka tubane mu biganiro byacu by'ubutaha turagushimiye nanjye nuko na Amerika ni mu Burundi cyane nta kibazo cyane arabizi arabimenye